utabunije. Mu maso yawe mbona ejo hazaza, ijwi ryawe ringarura amahoro mu mutima. Iyo uri hafi isi irahagarara, iminota igahinduka amasaha y'urukundo gusa. Nari narazimiye mu nzira z'isi, wajya umurikira nk'urumuri rw'itara. Uwo ndi we uyu munsi, ni wowe wabigizemo uruhare. Jye nawe n'inkuru itazigera irangira. Iyo nsekeye umutima waje nawe, iyo mfatiye akaboko, fata icyemezo cyo kugumana nawe iteka. Jye nawe turi inkuru nziza, urukundo rwacu ruryoshye nk'imizabibu. Jye nawe ntawadutandukanya, ni wowe nahisemo, n'isi yose yabyumva. Jye nawe mu mvura no mu zuba, nzakurinda umutima wawe iteka. Jye nawe ampaka kumpera, urukundo rwacu ni indahiro. Baravuze byinshi, baragerageza kudutera intege, ariko urukundo rwacu rufite imizi ikomeye. Niyo isi yacika ibice bibiri, njye naguma iruhande rwawe ntaguhungabana. Uri umugisha n'Imana yampaye, si amahirwe n'isezerano. Kwiteye inzozi zabaye impamo, njye nawe ni umurage wa mbere. Mbakambwire isi yose ko umutima wanjye wabonye aho utura. Ni mu rukundo rwawe, njye nawe forever. Listen, nabukiye mu isi ikomeye yuzuye intambara, ariko urukundo rwawe ruba intwaro yanjye. Bambwiye ngo ndizera, bambwiye ngo nkomeze, ariko wowe wanyigishije uko umutima ukunda by'ukuri. Sinshaka ubukire butagira urukundo, sinshaka izina rirafite wowe iruhande. Ndi umugabo uhagaze ku ijambo rye, njye nawe ni loyalty, si amagambo gusa. Niyo byagorana, niyo twarwana